Iyi miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka iravuga ko ubuzima n'imibereho mibi babayemo ndetse no kurara bakumbagara mu mukungugu mu mazu yabasaziyeho ngo nibyo ntandaro yo kuba bamwe muri bo bugarijwe n'ibibazo by'amavunja cyane cyane mu bana bato. Iyo uganiriye n'ababyeyi babo bana bavuga ko bagerageza kubahandura ariko nanone ngo kubera ibibazo by'ubukene ndetse naho baryama hadafashije ngo bigatuma ayo mavunja adacika burundu. Ikibazo cy'amavunja hano yakiratwise aterwa n'umucucu turagakuraga gakananga gakanazamo ahari no mafuka bazanye bamenamo no rw'amavunja kw'imbaragasa n'umwanda. Kuki none mutagira isuku ngo mugurane amavunja? Twarwanya sisu twagwanya umwanda ndanigitse ari kisabune tuba dufite amugo mafaranga twagakura. Amavunza garaturembeze rwose binaterwa n'umwanda mu n'amazumabi. None kuki mutabahandura wenda ngo turabahandura gakagaruka biterwa n'iki kugira ngo bahandure agaruke? Nana amazumabi amazumabi si yabatera amavunja? None si nyine muntu yaba ari mu gihanga ari kinzu ago mavunza gakabura kutaza reba nkubura tuba turi kugacanamo ibiki bwo si habura kutaza mwago mavunja. Aba basigajwe inyuma n'amateka baravuga ko kugira ngo iki kibazo cy'amavunja kibugarije kiba cyacika burundu ngo ni uko bafashwa gutura neza kandi heza bakareka kurara bakumbagara mu ivumbi mu mazu yabasaziyeho batuyemo. Ariko ni uko twubakira wenda ntago mavunja agacika ibwanza batwitayo kemba badukuye muri gano mazu bakagagira neza. Kuri iki kibazo cy'amavunja yugarije imwe mu miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musanze Tuyisenge Vedaste maze avuga ko ari urugamba bahanganye narwo rwo gukangurira abo basigajwe inyuma n'amateka kugira umuco w'isuku kandi ko ubuyobozi budahwema kubegera no kubaganiriza ku bijyanye no guhindura imyumvire ndetse no kwimakaza isuku aho batuye. Rwose twakoranye inama nabo natwe ubwacu twigirayo iteka tubatoza isuku ahubwo icyo wamenya nuko ntabwo isuku twavuga ngo urayimwigishije ako kanya ahise yifata ari ni ibintu bisaba guhozaho. Isuku ibisaba guhozaho ubwo rero natwe ntabwo nakubwira ngo ni ibintu twakoze ahubwo ni ibintu dukora umunsi ku wundi kugeza ubwo umuco w'isuku uzaba umuco w'abaturage bose ku buryo buri wese amenya ko isuku ikwiye kuba ibigize ubuzima bwe. Inama twabaha nubwo bavuga yuko imyumvire yabo yabitandukanye n'iy'abandi nge nizera ko bazahinduka kandi koko sosiyete iyo ari yo yose ihinduka igeraho ariko ntabwo ari ibintu bihinduka mu mibereho ya muntu ntabwo ari ikintu cyihuta uvuga ngo kiraba mu kwezi kumwe iminsi ngahe ariko uko tugenda tuganira tubona ko hari ibihinduka. Ubwo rero inama twabagira ni ukugira umuco w'isuku no kongera kugaruka ku nshingano bakwiriye kugira kubana babo ndetse n'ababyeyi ubwabo bakagira umuco wo kwita ku isuku kugira ngo ibibazo by'umwanda bicike burundu kuko hari ubwo abantu bavuga ko abantu ari umwihariko nabo bakumva ko batandukanye n'abandi kandi mu by'ukuri buri wese iyo amaze kumva ikintu akakigira icye mpinduka ibishoboka. Nubwo ikibazo cy'amavunja hari aho kikigaragara hirya no hino ndetse no muri imwe mu miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka yatujwe mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze w'akarere ka Musanze cyakora mu bihe bitandukanye inzego z'ubuyobozi zikaba zidahwema kumvikana zivuga ko ikibazo cy'amavunja mu baturage kigomba gucika burundu. Gaston Nirembere, BTN TV. Iyo nzira yakubizengurutswe n'imbingo cyakore winjiye mu nzu ntibigusaba gufungura idirisha kuko iyo wicaye mureba hanze nta birantega kuko iyi nzu nta dirisha igira. Avuga ko iyi nzu yitiye icyumba kimwe ngo niho aryama kanahacanira ndetse akaba no mu ruganiriro kandi akaba avuga ko yashyizwe mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe. Sinabuze ubushobozi ni ukuvuga ko niyo nayo nyubatse hariya hepfo nayo bikwari uko ariko niyo nayo ndumva yari igihe kirekire nibera turi batanu. Turimo turi batanu abana batatu nanjye n'umugore ntabwo nyine ubumva nta buzima dufite niba ariye niyo barwaye malariya nyine nkoresha ibishoboka naretse ko bashyizwe mu cya gatatu abana batanu tuvuge ngo abana batatu baryama ukwabo nacyo nticyuzuye. Cyakora uretse kuba muri iyi nzu
ngo kubona ibyarya biracyari ingume kuko wowe kurya kabira bifata nk'igitangaza guyagiza amerwa abantu ibyararira cyangwa rimwe na rimwe akaburara mana yange iyo tutashoboye iyo tutabonye dukora ni kuvuga ngo turaburara iyo twabonye dukora tukara tukabona iki tubonetse twose nyine tudusarangukanye ko tu ubwira ko ari igihe turara tutari usukara bukira tukaryama icyo asaba ni uko yahindurirwa icyiciro cy'ubudehe ndetse akubakirwa kugira ngo abantu harambike umusaya ngo kuyo bwije ntiyizera ko buri buke icyo nabatuma ni uko njye mbona kurya kwanjye ni uko mba mvuye hanze ubu nk'ubu umugore niyo yagiye ntaraje icya kabiri ni uko bareba nyine uko imeze n'icyiciro indimo bakareba ko kimwiriye bakaba bagira icyo bankorera nabo babona kinkwiriye kijyanye n'inzu mbonye ubufasha bugenda bukanyubakira yaba ari amahoro umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bugarama Ntivuguruzwa wa Gervais avuga ko iki kibazo bakizi kandi bagitangiye raporo cyakora yako bari mu bazahindurirwa icyiciro cy'ubudehe turamuzi ikibazo cye turakizi na muturage kuko bivuga nyine niko bimeze ari mu cyiciro cya gatatu n'inzu ye bigaragara ko rwose isa nk'aho itakirenze ifatika ariko ni ikibazo tuzi hashize iminsi tukimenye bari muri gahunda yabo tugomba gufasha muri ikusanyamakuru twakoze mu kwezi kwa gatandatu na bari mu rutonde gahunda rero nuko imeze bari muri profiling yabo tugomba gufasha muri iki gihe ibyiciro by'ubudehe bigenderwaho ni bine icya mbere n'icya kabiri bifatwa nk'iby'abatishoboye mu cya gatatu hari abishoboye atari ku rwego ruhanitse mu gihe icya kane n'icy'abakire n'abafite amikoro ahambaye ibi byiciro by'ubudehe byashyirwagaho n'inteko z'abaturage aho babazaga abaturanyi bakavuga icyiciro runaka ushyirwamo bijyanye n'uko bakuzi ariko ibyo byakunzwe kunenga kutanyura mu mucyo bitewe n'uko hari abatangaga ruswa bagashyirwa mu byiciro badakwiye nk'urugero wagombaga kujya mu cya kane agashyirwa mu cya gatatu uwo mu cya gatatu agashyirwa mu cya mbere bityo bikabuza amahirwe abari bakwiye kujya muri iyo myanya hakaba hakarengana ku buryo ibyo bagenerwaga batabibonaga mu ikorwa ry'ibyiciro bishya hashyizweho amabwiriza ngenderwaho ashingiye ku ngano y'umutungo umuturarwanda afite ndetse n'ayo yinjiza Akimana Ernest BTN TV mu Bugarama mu karere ka Rusizi Uyu ni umugabo witwara Imana Jean Baptiste utuye mu karere ka Rurindo mu murenge wa Bushoki uvuga ko yaje gutungurwa ubwo yajyaga kuvuza umugore wari ufite ikibazo cy'uburwayi bw'amaso mu bitaro bya gisirikare i Kanombe maze akaza gutungurwa n'abaganga baje kwinjira mu mitegekere y'urugo rwe bamusinyisha impapuro nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo izi mpapuro ashobore kuba yazisinya ngo dore ko bamusabaga kuba yagabana n'umugore we amafaranga agera ku 450,000 yari yagurishije inka nk'uko abisobanura none uko byagenze ubundi narwaje umugore ariko ubu ngubu ari i Kanombe mu bitaro Ano, iyo mwana aje kuyivurisha kugira ngo mbere amuvuza ariko iyo nawe abo barabyanga ntabwo barushaka kuko nyine nabonaga nta handi amafaranga nayavura narayivurishije noneho ngezeyo umugore urambwira ati iyo nako nubije ngo ayivurishe amafaranga ari yo nabwira nyine uburyo yakoze aravuga ati ibyo bintu simbyemera ahita abikusanya abaganga bene abaganga banyandikisha urupapuro ku ngufu telefone yanjye barabiye akangana kugira ngo ayikoresha yakarengane bankoreye kuko n'indi nka yagurishijwe igomba kuvuzwa umugore amafaranga yasigara tukayakoresha nk'umuryango njye n'umugore ntabwo abaganga bemeye kumfatira mu byanjye ntabwo ari ibyabo ibi bikomeza bishimangirwa n'umwe mu bavandimwe ba Jean Baptiste ndetse agasaba ko ibi byakozwe n'aba baganga bakagombye kuba babikurikiranwaho mu maguru mashya gusa kananenga imyitwarire bagaragaje amazina yanjye nitwa Mukeshimana Clementina ariko natunguwe no kumva ko sosiyare ampamagaye arambaza ngo se iyo nka bimeze bite ndamusobanurira nyuma yaho namuhamagaye ntiyamfata w'i Kanombe ni ukuvuga ngo we yambwiye ati twebwe twarebye ikibazo ibyo wambwiye nabyumvishe ibyo wambwiye ejo nabyumvishe n'ibyo ku ruhande rw'umurwayi nabyumvishe twebwe turi abantu bunga imiryango yasenyutse kugira ngo yongere yubakike ntabwo yasenyutse kuko ngewe nahise namubwira nti se muyubaka gute ko umuhungu afite imiryango ku ruhande rwe n'umukobwa akagira imiryango ku ruhande rwe kuki mwafashe umwanzuro wo gufata kumwandikisha urupapuro ntabwo tubyakiriye neza kuko ntabwo twibaza ukuntu umuganga ashobora kwinjira mu mutungo w'umuntu ntabwo tubizi kuko tuzi neza ko umuganga yakira umurwayi akamuvura yakira agasubira mu muryango we twebwe turasa icyifuzo twasaba twagira ngo tubaze abaganga cyatumye bamwandikisha urupapuro
bakanamubwira ngo natarwandika barahamagara mu sekirite amufunge. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umwe mu baganga basinyishije uyu Jean Baptiste ndetse bakanamwandikisha urupapuro maze adusubiza mu magambo yagira ati: Ngenda umukozi wa leta nkorera Rwanda Military Hospital. Uwo muntu twaganiriye nk'umuntu ufite social case. Remi ndakumva. Ngenda umukozi wo kwa muganga ntabwo nikorera. Ngenda umva rero ibyo nakoraga narindi mu kazi k'ibitaro ntabwo nari mu kazi kanjye bwite. Kandi ibyo nakoze ni ibirengera umurwayi ntabwo ari ibirengera ngiye ubwanjye. Dusoza mwatubwira amazina yanyu noneho. Oya, nta mazina afite. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.